uje dutekereza ibyo Imana idukorera Mbega ukuntu itwitaho cyane Mbega ukuntu izirikana ubuzima bwacu buzima tuyishime tukiriho biratangaje cyane iby'Imana idukorera birakwiye gushima iyo Mana itwitaho cyane nyamara Imana ni nziza ni rwema kuturengera biratangaje cyane iby'Imana idukorera birakwiye gushima iyo Mana itwitaho cyane nyamara Imana ni nziza ni rwema kuturengera Iyo dusinziriye tumeraga bapfuye mu gitondo tugihumeka twongera kuba bazima ni gahunda yayo dushima ubwo buri tugihira biratangaje cyane iby'Imana idukorera birakwiye gushima iyo Mana itwitaho cyane nyamara Imana ni nziza ni rwema kuturengera biratangaje cyane iby'Imana idukorera birakwiye gushima iyo Mana itwitaho cyane nyamara Imana ni nziza ni rwema kuturengera Gusenga Rw abo mu gihugu cyacu mwaramutse bari ku migabane itandukanye yo hanze namwe muryame neza kuko ndabizi ko bamwe muraryamye abari mu bigi namwe turi ku masaha hamwe namwe mwaramutse Imana ibahe umugisha ikiganiro cyangwa se ijambo turiho cyangwa se ikiganiro mbifurije ni indamutso y'urukundo Indamutso y'urukundo ni ikiganiro kizakimara iminota mike cyane itarenga 15. Yesu abaha umugisha nzagitambuka buri gitondo. Ndabashuhuje kandi baramukije. Imana ibaha umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya Esteri ibice 6 ku murongo wa 3. Haranditse ngo umwami aramubaza ati mbese Mordekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe baramubwira bara
baramwitura basubiramo umwami ara babaza ati mbese Mordekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo Imana ishimwe Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware uri Imana yo kwizerwa uri Imana yo kwiringirwa uri Imana ishobora byose nyemerera umuntu wese ugiye kurikirana indamutso y'urukundo rw'abana b'Imana afashwe n'iri jambo kandi habwe umugisha n'iri jambo tubisabye twizeye ko ari wowe ushobora byose mu izina rya Kristo wa Nazareti amen Shuti mudukurikiye hano gusenga rwa turabakunda kandi tubafiteho umugambi mwiza turabishimira cyane ibiganiro byanyu ndetse impuguro zanyu ndetse kandi n'ibitekerezo byanyu iyo tugenda tuzana ibiganiro hamwe habarimo n'ibitekerezo byanyu ndetse n'umwuka wera akagenda dushoboza Imana ishimwe reka mabwire ibintu byose bizarangira guhanura bizarangira kubwiriza bizarangira kwerekwa bizarangira kuba pasiteri bizarangira kuba bishop bizarangira ibintu byose bizarangira hari ikintu kitazarangira ni urukundo urukundo ntago ruzarangira Imana ishimwe urukundo ntizarangira hanyuma Imana irema umuntu ikamushyira ku isi yamuremye kugira ngo arangwe n'urukundo urukundo kandi ruba mu byiciro bitandukanye urukundo ari umuntu ukijwe yagira urukundo ari n'umupagani yagira urukundo umuntu wese Imana yaremye akwiye kugira urukundo kandi urukundo ukwiye kurugira mu byubamo mu byukora aho wirigwa aho unyura Imana ishimwe Uyu muntu dusomye Mordekayi yari umukozi bwami ashinzwe izamu arindi izamu ari cyashinzwe ariko uburebye abantu bari bamushinzwe kumenya Mordekayi kuko mwami ntabwo yamenye ibintu byose ngamenya abazamu ngamenya abazamu amenya abaza amenye hari abantu bari bashinzwe kumenya abo bantu hari abantu bari bashinzwe kumenya Mordekayi kuko baramuhembaga ntaka numwe wamuhembaga hari abamuhemba ariko uburebye usanga abantu nta rukundo bari bafite ntarwo ibaza umwami yabaze ngo mbese uwo Mordekayi uwo nguwo Hari ishimwe yaba yarabonye kubwo igikorwa cyiza akoze urukundo kuva kera urukundo rugenda rumura mu bantu ariko muri kino gihe byo birakabije urukundo rwarakamye urukundo rwarashize ari mu nzu y'Imana urukundo rwarashize ari mu bakozi b'Imana urukundo rwarashize ikiganiro ndamutse y'urukundo mbese uracyagira urukundo mushiki wanjye uracyagira urukundo Imana ishimwe Imana abantu bagambana mu nzu y'Imana mu murimo w'Imana mu kazi nta rukundo rugihari ntarwo urukundo rwarashize twa turimo twumva indirimbo ngo biratangaza cyane Imana iba umugisha macu mayirira ibintu Imana yadukoreye turimo twumva indirimbo Ivango biratangaza cyane iby'Imana idukorera birakwiye cyane ariko kuki Imana yemeye gutanga umwana wayo yaba mabikora neza nibagwa ministeri yobara na rukundo yo urakurura ijyani wawe bizagukwera ariko ufite urukundo urakunda buyoboye Besa mwicaranye muri biromo ahantu wicaye muri biro ufite urukundo rw'amwicaranye umba mweneta awicaye muri biro mufite urukundo Yesu akugire neza Ese wa mucuruza nyawo mu isoko n'andi no muri butike mumufi mufite urukundo imodoka nziza yaguze mufite urukundo kwayiguze cyagufite ishari Yesu aguha urukundo rwihanganira byose
ikiganiro n'indamutso y'urukundo. Reka dusenge Imana, fana urukundo uzabona ijuru, ariko atari urukundo nta juru uzabona. Nta juru. Urukundo rwarazimye, hasigara uburyarya, hasigara ikinyoma, hasigara ishyari, hasigara akagambane, hasigara inzika. Na umuntu wibuka ko Yesu yatanze umubiri we agaca bugufi akavukira mu kiraro. Hari umurinzi ari njye ngo mbega urukundo rw'Imana yacu nta warondoru ko rungana rusumba ukwezi rusumba izuba kandi kuzimu rugerayo. Watumye Yesa za mwisi yacu ngindusha turuhure. Mbese umva urukundo rugera n'ikuzimu. Umva urukundo umurage w'abantu b'Imana, umurage w'abarokore, umurage w'abajya mu nsengero n'abatajyayo. Ikintu twakubatse muri twebwe ni urukundo. Rwarashize, rwasimbuwe n'amagambo, rwasimbuwe n'amatiku, rwasimbuwe n'ishyari. Ndakwifuriza kugira urukundo mu buzima bwawe. Reka dusenge Imana mu mutima wawe, wongere ubwire Yesu ngo Yesu umutima w'urukundo. Kandi ibintu bitumye urukundo ruhagarara ni byinshi, tuzagira tubivugaho. Ibikomere umuntu ukaba ari umwiringiye ko ari umuntu mwiza umukunze akaguhemukira ugahita umutima umuzinukwa. Kubera iki? Mbese akaba aragutobeye. Imana ikurinde ntihagire umuntu ugutobera mu rukundo ufite. Wowe ukiri ufite rukomeze, rukomeze inshuti yanjye, rukomeze. Urukundo niyo ntwaro ya mbere. Ntabwo intwaro niba uvangura kizwe nta rukundo zero. Bikijwe urabeshye. Reka dusenge ubwire Yesu ngo Yesu mu rukundo ikiganiro n'indamutso y'urukundo. Nuramutse umuntu umwe ngo Yesu aragukunda, nuramutse umwe ngo nanjye nanjye ndagukunda, kandi niba waranamwanze umwe ngo narakubabariye. Kubera ko gahunda afite ni ugukunda mu bintu Yesu azakurikiraho ni urukundo wagize. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware. Tugushima imbaraga zawe, tugushimiye imirimo yawe ikomeye ku isi hose. Urukundo rurabuze, ariko wongere uduha urukundo. Wongere uha abagabo urukundo, wongere uha abasore urukundo, wongere uha abakobwa urukundo, urukundo rw'abana b'Imana. Wongere uwitorere urukundo, wongere abanyamasengesho urukundo. Mwami mwiza ushobora byose, ijambo ryawe tumaze gusoma ryagaragaza uburyo Moridekayi yatinze ku irembo yarakoze imirimo myiza, ariko kubera ko abari bamushinzwe nta rukundo bari bafite byatumye uhaguruka nk'ima. Bivuze ngo n'abantu bakanga umuntu icyo bamuvuzeho uzagikomeza, ntabwo kizavaho. Ntuzabura kumuramira, ariko icyari gikenewe hari hakenewe kuko umuntu wamuremye ko yarangwa n'urukundo. Nanjye nsabe buri muntu wese, nanjye nisabira ngo uduhe umutima w'urukundo, umutima w'abana b'Imana, umutima utarangwa n'ubugamba, umutima utarangwa n'inzika, umutima utarangwa n'amashyari. umuntu wese mu mutima w'urukundo nabona mugenzi we amubona nk'inshuti y'Imana, amubona nk'uwo bagenzi bazajyana mu ijuru. Kwa tuvuga ijuru w'iteka, ijuru ko ritazajya abanyamashyari n'amahema n'insengero zuzuye amashyari, ijuru ko ritazajya n'abanyamatiku kandi n'amatiku yishe abantu b'Imana. Uwera wa Isirayeli uw'abantu umutima w'urukundo kugira ngo bazabashe kubona ubwami bw'ijuru. Kandi tukinaye no mu isi tuzabihemberwe kuko wakoze imirimo myiza. Bibiliya ivuga ngo nukora ibyiza ntuzemerwa. Ntabwo umuntu yakora ibyiza
adafite umutima w'urukundo. Umuntu yakoze ibyiza afite umutima w'urukundo, aramenyekana, aravugwa, arashimwe mu bantu, ariko urukundo rurabuze. Ukuraho imigambi y'abadayimoni yose iri gukamura abantu umutima w'urukundo. Urakoze ubita kudufasha muri byose mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ibagire neza, Imana ibashyigikire shuti. Mwari mukurikiye Gusenga Rw, wibuke aho utari wiyandikisha, aho utarakora subscribe, ubikore. Ariko cyane cyane icyo nkwifuriza ni ukumva ubutumwa bwiza buturuka ku Gusenga Rw. Aha ngaha ni Imana yashyiriye Gusenga Rw. Yesu abaha umugisha, Yesu agire neza. Ikigali ndamutso y'urukundo cya buri gitondo. Bye bye.